We, maze mbe nyakaraba. Ye baba we, turamanuka tuka no kuri nyababyeyi. Wallahi nahise n'icyunzwe bana we. Wala cyangwa yoga tu, ndanyoga. Dey wise. You are a mumu man. Uretse wa mugabo, ariko urambaza iki? Bino hano nze aha ngaha kureba iki? Wowe ushaka kumbaza iki ubu? Vayo hano, vayo hano. Wowe se, wowe wambaye Kugira hino. Reka re. Bino hano. Reka mbana nawe, tuzire gukaraba ariko. Hano nyine usanga aho ngaho ngaho. Yewe. Wowe turi koga ino. Ndakuruza ariko ndakubonaho iki? Wowe turi koga ino. Eh? Wowe turi koga ino. Ngomba kuyoga nose amazi hari ikindi amazi. Uretse kubera iki wambaye ubu? Eh, uragira ngo unoge nambaye? Kubera iki wambaye ubu? Mbabarira, shaka no kurwana ariko. Uretse amazi wayahinduye gute? Agomba guhinduka gutyo yego. Uretse amazi wayahinduye gute? Tonde njye nagusekura. Aho ngaho ni Naho mva njye. Uko mvuze. Naho mva. Vamo aho ngaho. Na Vamo aho ngaho. Cyangwa wa mugabo. Naho ndava njyewe. Uravamo aho ngaho. Naho mva. Jesus! Uravamo aho ngaho. Jesus. Aya mazi kubera iki asaba? Ariko ubundi wambara iki wowe? Kubera iki aya mazi asaba? No. Ubundi aya mazi wayajemo ukiri umwana. Ninjye gukaraba. Wari uje gukaraba se ari indi bigutumye? Eh. Wari uje gukaraba ari indi bigutumye? Nditumye ntabwo niba ujya ngo. Ese ubundi kubera iki amaguru asa gutya? None se nyine Ubundi nanjye ujya woga. gukaraba atameze. Ubundi urapfa. Nafura. Kubera iki wambaye agapira? Ni uko ari gukaraba. Ese ubundi kubera iki ufite umusatsi? Ariko urambaza iki ubundi? Kubera iki ufite umusatsi? Urambaza iki? Ndavuga. Urambaza iki ariko? Ndavuga ukansi. Nagusubiza. Kubera iki ubundi Kwenye uwanja wake kaingia. Nuko ariko. Kubera iki ufite umusatsi? Nuko ariko. Umuntu w'umugabo akaba aritera agatigita. Mahala ulioingia. Kubera iki? Ariko ubundi ko numva ushaka kunkubita wowe, kandi ngenda guhururiza, ngenda guhururiza munabare. Uranzi, uranzi. Nakuze sinakora nka mayibo. None se ubwo ndi mayibobo? Umugabo uzi ko asuzugura, ariko urabizi, urabizi. Urambaza icyo ariko ubundi? Ubundi wowe ko wakomeje We. unkubita. Urashaka kunkoraho, urashaka Ubundi ko kunkoraho. wakomeje Natwe unkubita ubundi? Nakubajije kubera iki wambaye gutya. Nuko ariko nambaye. None none ntabwo ari kubera iki intambara. isura yawe Wese ikigisa? ko wambaye gutya? Kubera iki isura yawe ikigisa? Nuko ariko se wese ko usa nk'umuntu. Kubera iki ufite ubwanwa? Niyo mbakomeye, ngiye kugukubita. Kunkubita? Ngiye kugukubita ku buryo Nibye. uzajya ureba amazi ukagira n'ubwo bwo kuyoga aya mazi, aya mazi. Sha, njye navuze yuko ngomba kujoga amazi kugeza Nta makuru ufite ko aya mazi nayo amaze iminsi narahagaritse abantu kuyogeramo. Ushingiye ku ki? Muraza mukayogeramo. Amazi babuze umumaro wayo. Muraza mukayogeramo, mwarangiza muzi akamaro k'amazi kandi muraza none mukayogeramo, niba uyazi mwarangiza nyine, amazi mukanayanyamo. gukaraba. Mukanayanyamo. Umuntu w'umugabo aritera akannya mu iriba abantu bavomaho. Eh? Ngo iki? Kudasubiza. Ni ngusubize iki ariko? Aya mazi ubundi uzi imyaka ishize narabujije abantu kuyogamo? Njye mujya munyemeza, wowe ugiye kuwogamo se amazi ko nta kindi amaze aho kuyoga no kuyanywa, ikindi ushaka? None se aya mazi? Wowe icyo ushaka kunyiyenzaho. Ntabwo ari ukukwiyenzaho, baracyavuga ngo ndi kwiyenza. Oya, ntabwo. Ndi kukubaza, aya mazi uri koga, uri kuyoga, ninde waguhaye uburenganzira? Wagira ngo abe ari ndi uburenganzira. Ese bundi imyaka Ariko ishize ushaka wita igihe umuntu. igihe Ushaka icyo ari. gishize ntabwo wigeze wumva Mama itangazo ya. ko natanze itangazo muri Game karitsiye ko over. nta muntu ugomba kuba ufite umusatsi? Umusatsi Ubundi se kubera ni ko ufite Uwanja uyu wake ni kaingia uwawe sasa. se? Kubera ko ufite uyu Ni uwawe ariko. Ubu bwanwa se Ushaka icyo ari. bundi? Kandi uri kunyiyenza. Ndakubwiye ngo mbere ubwanwa. Ariko Ubwanwa se Ubwanwa- nicyo kiranga umugabo. Ubu bwanwa ndakubwiye. Nicyo kiranga Mbese umugabo. ndakubwiye ngo ube umugabo? Ye. Ninde wakubwiye ngo ube umugabo? Ugeze ngo gereka nkubwe wa mugabo. Ninde Ushaka- wakubwiye amagambo nawe? Aya mazi ndayakwiyamyeho, uzongera kubona uri kuyogeramo. Ariko ubundi reka nkubwire, ubundi ninde wakubwiye ngo uzane amata angana gutya? Amata se ni ayawe, ariko nawe uri kunyiyenza. Mbese ubundi ninde wakubwiye ngo uzane amazuru? Ariko ushaka wita. Ninde wakubwiye ngo uzane amazuru? Wowe bandebe. Bande bakurebera? Aba Bande bakurebera? Aba no hakuno mwabibonye. Uri guhura. Ngomba guhura. Uzi uwo ndiwe? Ushaka kundenganya. Uzi uwo ndiwe? Ndakubwiye ngo uzane amaboko. Ubundi se rero ndakubwiye ngo Ubundi uri iki? Uri kumbaza uwo ndiwe, ariko urabizi. Ryama hasi. Ryame hasi. Ryama hasi. Ryame hasi, njye ntabwo ndyama hasi. Wigeze ndavugana nawe uri Naho ndyama. Ryama hasi. Ryama hasi. Ndavuga ukansura hano hasi. Mazi, aya mazi, aya mazi, numva mbabwira ngo aya mazi ntabwo wemerewe kuyoga. Bureka uyu munsi ndakora umunsi wo kugenda mbakuramo umukwaro, nzajya kureba n'abatiyogoshesheje ibyo nababwiye. Sawa sawa, reka ngende nk'amazi. Dey wise. You are a mumu man. Bambaza iki wa mugabo? Bambaza urabona ko ndambaye. We ntigiri kuri kimwe. Ahubwo se urashaka iki? Kuba nambaye ingofero ushaka iki? Kubera iki ubundi wambaye ingofero? Kubera iki wambaye ingofero? Umva rero nkubwire wa mugabo. Uri gushaka gukina na Ahubwo njye urashaka gukina nawe. Wa mugabo. Umukobwa. Nakubajije kubera iki kigisa. Njyewe ngiye ku murenge. Na ugiye ku murenge ku giti ndugukora. Umva we, umva nkubwire. Njye ntabwo njye nyina n'imbwa zambaye utuntu dusa. Ntasoni. Nagukubita. Umuntu ufashe uramuzi. Ugahita ujya mu Umuntu kiba. Urumva we? Wa muginga we. Umuntu ufashe uramuzi. Turashize, turabona atari satani imwe mbi. Sha ndamujyana ahantu kuko uyu nguyu ashobora kutumesha Yego. amafaranga. Mwanzuke nimugire amahoro. Ashobora kumesha amafaranga uyu butete kubera ko Uzi ko aba yarakize. Nibwo bwa mbere nkubwire satani. Kumvugiriza jewe wabonye jewe ndi God have mercy upon us. Ndamatungo. Uyu ngo niko nkubita kamubwira mugabo iyo nkuru ko nkube turava ngaha tujya ku mucyo barwana ubundi uri kugenda ni kugenda tugendwa n'icyangombwa barashaka amahane kumvugira njye ntabwo ndi amatungo uri kuvugiza gutya. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Soko Uvugirize wenda wasanga ari impamvu. Wameisha. Wa mugabo kanje ako ubundi mwima tubundi kabisa umufasha tuganire mwima tubundi ubundi kugendwa n'iki ubundi man tekera ngo man kuko mwe myinshi man ubundi kugendwa n'iki ubundi mwima tubundi ubundi nakwica nawe ubundi wa mugabo. Iyo ndi kuvugiriza ukangiramo ndi kuririmba indirimbo. Ikibazo ni uko natari gusobanukirwa ibyo kuvugira ibyo ibyo. None se urabisobanukirwa uri? Izi nkuru zose umaze kunkubita. Ubundi kubera iki uhagaze? Nawe ikintu Ndi nagutwaye kukubaza. ni iki ubundi? Uri uhagaze ahandi uhagaze. Ubundi ndi ubundi njyewe muri make ni iki ubundi ndi kubona ubundi hano yanjye nanimereye neza. Uravuga kandi nari nangiye indirimbo yawe. Urongera uravuga. Ngaho repeta none, ngaho repeta none, nimba aribyo bikubwiye, ngaho repeta. Wekeye ako gakara. Jya kureba se ikintu cyawe kirimo se, ikintu cyawe kirimo se ngo Uri gusubiza uramuzi. Ntawe nzi kuko nta n'uwo nshaka nta n'uwo nshaka kumenya. None watubwiye ngo kubera iki ufite ako Nta gakara? kintu cyawe kirimo hano. Ese uri kubera iki ufite amenyo asa gutya? Ayo menyo nahawe n'Uwiteka Imana yampaye, urumva, kugira ngo mbashe guhekenya. ubwo ikintu icyo ari cyo cyose. Ubu nawe rero Uri guhekenya. Ubu naguhekenya nawe rero, ubu utabizi nawe rero. Amenyo ngo kumbaza amenyo yanjye ngo ntabwo ko mfite amenyo, wowe uyafite, wowe uyafite. Umuntu ufashe uramuzi? Ntawe nzi, nawe ushaka kumumenya. Kubera ko ufite umutwe ugorora umurimo. Uwo mutwe ni Ariko iyo ndi kuvuga ntabwo ugomba kunsubiza. Kubera ko umeze gutya. Hasi ya mwene wa mugabo. Nza wawe, ni ikintu uri kugendwa aha ngaha ni ikintu uri kugendwa aha ngaha bino minsi. Kubera ko ureshya. Barabimbwiye ko yuko muri uyu mudugudu utandukamo wo kugenda wiyenza ku bantu batandukanye. Ninde wabikubwiye? Jye ndi kukwiyenza wa Yenza make. wa muginga. Jye ndi kukwiyenza. Dey wise. Umfashe. Woman. Tabara, tabara. Ariko mundeka mubaze. Nta tangazo wigeze wumva ko navuze ngo abantu bose Igatangaza ko bitangiye hema, ntabwo nari mari. Uyu musatsi ninde wakubwiye? Kubera ko ufite uyu Akuboneka mu mazundo, ushinzwe iki wundi hanga wundi wowe muri Nakubajije ko Ndi kubaza ushinzwe cyangwa Kubera ko ufite uyu musatsi wa muhawe. Ntabwo ndi kubona ako aya ngaya si amabandi yitwa iyi. Yatanze itangazo ngo abantu bose biyogoshe kubonana umusatsi. Ejo nzongera kukubona, ejo nzongera kukubona, ejo nk'aya masaha nzongera kukubona ufite uyu musatsi wagira ngo ni imvi. Oh my God. Oh, hell no, man. What the fuck? Ni umugabo usa gute? Umugabo wambaye Wowe n'ubundi yagombaga kukuvuga ukuntu usa no gukubitwa byose ni kimwe. Yewe rero twahuriye hariya. Dey wise. Arankubise bro y'amake, akabuno karabyimbye. Wamubonye?